Reka tubasuze rero kuno munsi wa none twongeye kugaruka muri studio zacu. Murabizi yuko tumaze iminsi turi gukora ikiganiro, ibiganiro ducukumbura ibyanditswe cyangwa se dushishoza turondora nk'uko umwuka w'Imana yabiduhaye kubikora cyangwa se kuri iyo ngabirano. Tumaze iminsi rero turi kwiga ku kintu cyitwa ubutumwa bwiza bw'ubwami. Ubutumwa bwiza bw'ubwami aho butandukanyira n'ubutumwa buvugwa mu nsengero cyangwa se buvugwa n'abigisha benshi, abita ba apotre, ba pasteur, ba evangeliste, ba profete n'abandi n'abandi. Abantu benshi baravuga, hari ababivugishwa n'umwuka w'Imana koko, hari n'ababivugishwa n'amarangamutima, hari n'ababivugishwa n'abadayimoni, hari n'ababivugishwa n'inyungu zabo mu buryo butandukanye. Ariko ikibazo abantu bafite bigishwa iby'ubutumwa, ibintu byose babyita ijambo ry'Imana ariko bakabura ubwenge bwo kubidiserna cyangwa se kubirondora ngo bamenye itandukaniro ry'ubutumwa bwiza bwazanywe na Kristo n'ubutumwa bwitwa ngo ni bwiza buvugwa n'abantu, cyangwa se bikagorana ko abantu bamenya uvugirwamo n'umwuka wa Kristo by'ukuri n'uvugirwamo n'umwuka wa Satani cyangwa se n'uvugirwamo n'imyuka mibi. Byose bakabyita ijambo ry'Imana, kuko twese aho duhurira ku kintu cyitwa gusoma Bibiliya. Abantu rero bakagarukira kuvuga ngo Bibiliya niyo jambo ry'Imana, ibirenze bitari muri Bibiliya si jambo ry'Imana. Nyamara iri jambo ry'Imana Bibiliya ubwaryo irarondora abantu, ikarondora ibintu byose Bibiliya, ahubwo nuko isobanurwa uko utariko. Narababwira rero kuva kuri volume ya mbere, volume ya kabiri, volume ya gatatu kugera kuri volume ya kane, n'umuntu uzagira amahirwe yo gukurikirana zino nyigisho turi kwiga z'ubutumwa bwiza bw'ubwami, bizamufasha aho azaba ari hose abantu bamuhagaze imbere ngo baramwigisha ijambo ry'Imana, ngo baramwigisha ubutumwa bwiza, ngo baramubwira Bibiliya. Bizagufasha kubarondora, umenye umwuka ubakoreramo, umenye icyo bagamije, umenye n'imiterere yabo n'ingeso zabo n'inyifato yabo. Sindi bugaruke rero kubyo twavuze muri volume zine zitambutse, ahubwo ngiye gukomerezaho kuri no volume ya gatanu, nitugira amahirwe ndakora n'iya gatandatu, turebe ubutumwa bwiza bw'ubwami uko bugenda butandukana n'ibyigishwa hano hanze, iby'abantu bumva ku ma YouTube, bakurikirana ku ma groupe WhatsApp, bakurikirana ku ma teleconference, bigishwa mu materaniro, bigishwa mu nsengero, mu biterane, mu maseminari, maze mushishoze murebe ko koko ibyo muba mwiga mwigishwa swate ari amakomedi cyangwa se ari ubutumwa bwiza koko butanga ubugingo, cyangwa se ari bibayobya, ari bibashyira mu izindi mudu n'indi myumvire itandukanye n'ukuri k'ubutumwa bwiza bw'ubwami. Rero dukomeje ku butumwa bwiza bwacu bw'ubwami, tugiye kurebera hamwe mu byanditswe ubutumwa bwiza. Ntabwo ari ubw'amagambo niko Pawulo avuga. Pawulo aravuga ngo ubutumwa bwiza si ubw'amagambo. Ubutumwa bwiza burimo imirimo y'Imana, ubutumwa bwiza burimo imbaraga z'Imana. Ni ibintu bibiri bibuherekeza, imbaraga n'imirimo. Ni ukuvuga ubutumwa bwiza si teori gusa, ubutumwa bwiza burema na pratiki. Nidusoma neza mu byakozwe n'intumwa, mufate Bibiliya zanyu, mufate agenda zanyu, mufate n'amakaramu yanyu, tugendane muri bino byanditswe twandika, wongera uza kuza gufata akanya ukarezima, ukongera ugasubiramo nka homework yo kwiga kugira ngo umenye ibyatunga ubugingo bwawe. Mu byakozwe n'intumwa igice cya kane, duhereye ku murongo ni harehare, ariko reka duhere ku murongo wa 33. Haragira hati, kandi intumwa zagiraga imbaraga nyinshi zo guhamya kuzuka k'umwami Yesu. Ubutumwa bwiza buvuga igikorwa Imana yakoze, uretse kuva ku kuremwa kw'isi kugera naho Imana yambara umubiri ikaza ari Yesu Kristo, ikamanuka mu bantu, ikabavukiramo, ikabakuriramo, ikaberera imbuto. Imana yambaye umubiri ikabereka gukiranuka kwayo,
nkuko mu gitabo cy'Abaroma igice cya gatatu uhereye ku murongo wa 19 kumanuka havuga ngo hariho gukiranuka kwahishwe kwaje guhishurwa amategeko n'ibyahanuwe nibyo biguhamya niko gukiranuka bizera bose baheshwa no kwizera Kristo Imana irangije yerekana gukiranuka kwayo mu bantu ikora ibimenyetso n'ibitangaza uwo ni Yesu Kristo wabikoze arangije izo mbaraga zamukoreshaga ibimenyetso n'ibitangaza n'ubutumwa bwiza bwacumitaga imitima y'abantu abantu bakihana abantu bakaborogera ibyaha byabo n'ububi bwabo bakicuza bagaca bugufi izo nizo mbaraga z'ubutumwa bwiza ubutumwa butakwereka amafuti ya wakwihishemo butakwereka ingeso mbi zikwihishemo butakwereka ububi bwawe butakwereka intege nke zawe turaza kubibona ubwo si ubutumwa bwiza ndabibabwira ngo nibabwiye ubushize ni ikindi Paul abyita ikindi tujure ubutumwa bwiza buza guhishura ibyihishe mu bantu intumwa rero zahawe kuri izo mbaraga zo butumwa bwiza batangira kuvuga urupfu rwa Yesu no kuzuka kwe babyerekana mu byanditswe by'amategeko ya Mose n'ibyahanuwe ariyo Ancien Testament nuko rero ngo ubuntu bw'Imana bwinshi bukaba kuri bo ikiyongeraho n'ubuntu bw'Imana buba kubavuga butumwa bahamye uko kuzuka n'urwo rupfu ntabwo ubutumwa bwiza ari amagambo gusa harimo imbaraga zicomita ababwumva bakaborogera ibyaha byabo Nerigeze kubabwira mu buhamya bwanjye. Ninjiye mu by'iyobokamana mu idini mva muri Katolika njya mu idini ry'abaprotesta mu mwaka w'1990. Ariko igihe naje guhura n'imbaraga zincumita mu mutima wanjye. Jyewe bahati nkaririra ingeso zanjye za kamere zambushye. Namazi cyumweru cyose mu masengesho ndi kurira. Imana inyereka muri filime inzozi inyereka mu mayerekwa naryama nkerekwa filime y'ububi bwanjye nuko nsa mu mwuka namaze icyumweru ndira mboroga nicuza impamvu nabayeho nicuza impamvu nabaye muri ubwo buzima bwo gutwarwa n'imbaraga za kamere ariko Imana nikibikunda ikibishaka nuko dutsindwa mu mitima tukicuza nkuko abana bapfukama imbere y'ababyeyi bagasaba imbabazi z'iby'amakosa n'ibyaha bakoze Nicyo gihe nabonye imbaraga z'umwuka. Sinterwa isoni. Umuntu wasogongeye ku butumwa bwiza ntaterwa isoni no kuvuga uko yarameze muri pase ye. Abavuga butumwa benshi, abapasiteri benshi, abitwa ba apotre benshi, abitwa ba profete benshi, ntabwo uzumva batanga ubuhamya bw'uko bari bameze kera. Barabihisha. Ahubwo bakaba mu madiskuru yo kuvuga gusa Bibiliya. Ariko ntibashobora kwerekana icyakorewe muri bo. Ntago noterwa ipfunwe no kuvuga ngo bahati wo muri passé nari mubi nuzuye irari nuzuye amahane nuzuye inzangano nuzuye amashyari nuzuye umujinya nuzuye intonganya nuzuye kwikunda nuzuye ikiburi nuzuye ubwirasi nuzuye amacakubiri fite ubwibone burenze fite ibitutsi by'urukoza soni ndi kure y'Imana ariko umunsi ubutumwa bw'ubwami bwangezeho ntabubwirijwe n'umuntu bunyisangira aho narindi burampondagura ndayamanika ndicuza ndababara ndarira ndaboroga ndavuga n'Imana ni wowe kundengera no kuntabara bigeze aho inzozi ntangira kwerekwa ukuntu nari mu kazu nabaga mu kazu k'icyondo gatobotse ibibambazi katigeze gatunganywa amabata atobotse y'ingese izuba n'ukwezi bimurika nijoro mbona nicaranye n'utubeba n'uduserebanye n'imibu n'ubitagangurirwa n'akavumbi n'udutebe twagasonga bugari ijwi rirambwira ngo ni wowe mu mwuka n'ukusa n'ukumeze ndavuga ni kweri buri umuntu azira kutamenya uko ameze mu mwuka aho niho narize ndarira ndaboroga ibyakurikiyeho uko nasenga guko narira guko naboroga guko natarakiraga Imana niko nabonaga inzozi zihinduka muri icyo cyumweru ihagakurikiraho izindi mboni nzitangiye kubakwa
hagakurikiraho mbona abafundi bari kuyisakara, hagakurikiraho mbona bari kuyitera ibishahuro, hagakurikiraho mbona bari kuyitera amasima, hagakurikiraho mbona bari kuyikorera amasuku, hagakurikiraho mbona yabaye nini ngari kadastre. Umwuka mu iyerekwa nkumva umuntu arambwira ngo uwo ni wo uri gutunganywa mu buryo bw'umwuka, wababariwe, watunganijwe, wavutse ubwa kabiri, wahinduwe icyaremwe gishya. Haleluya. Izo nizo mbaraga z'ubutumwa bwiza. Intumwa rero zahamyaga izo mbaraga kuko bari barazibonye. Tumanutse gatoya tukareba mu gitabo cy'Abaroma. Andika Abaroma. Abaroma igice cya mbere haragira hati umurongo wa 16. Mvuko Abaroma igice cya mbere umurongo wa 16. Mvuko ha Paulo avuga. Erega ubutumwa bwiza ntibunkoze isoni. Ntago akirwi Paulo ntagira isoni, ntibumutera isoni kubuvuga. Yerekana paseye ko yari umuntu warenganya gitorero, ko atarakwiriwe no kwitwa intumwa. Yerekana ubugome yari afite. Yerekana uko yashyigikiye abicaga Stefano intumwa ya Kristo. Yerekana amanyanga yakoraga akitwa Sauli. Niyo mpamvu adakorwa n'isoni yo kuvuga ati erega ubutumwa bwiza ntibunkoze isoni, kuko ari imbaraga y'Imana ihesha uwizera wese gukizwa, uhereye mu Muyuda ukageza ku Mugiriki. Kuko muri bwo ari namo gukiranuka kuva ku Mana guhishurwa, guheshwa no kwizera kugakomezwa nako, nk'uko byanditswe ngo ukiranuka azabeshwaho no kwizera. Ntago bimukoze isoni. Un pasteur, évangéliste et apôtre, witwa umukozi w'Imana mwemera, azajya ajya ku gatuti agaragaza iyo mbaraga y'Imana yamukoreyemo, uko yamumazemwo amanyama, uko yamumazemwo amahane, uko iyo mbaraga yamumazemwo kwikunda, uko yamumazemwo gukunda amafaranga, irari ry'isi n'iby'isi, uko yamumazemwo intonganya, uko yamumazemwo ya nimba umukozi w'Imana adafite icyo ahamya cyakoretse muri we, ni umukozi w'Imana nyabaki? Uwaba ari umukozi w'Imana w'inyuguti, aba ari umukozi w'Imana w'ibyanditswe, ariko ntafite ibihamya muri we ku izo mbaraga z'umwuka wa Kristo yazisogonge zigakubita umutima we zikawutsinda zikawushwanyaguza. Ibyanditswe biravuga ngo ubutumwa bwiza ni inkota, ijambo ry'Imana ni inkota ityaye ifite amugabiri, itobekeranya ingingo ikinjira igasobekeranya n'umusokoro, iragera kure. Ubutumwa bwiza bugera kure, ubuhumetswe na Kristo ni imbaraga. Ubuhamya bumenyerewe bw'abantu ni bwa buhamya nabyaye, naronse umwana baransengeye, naronse akazi, naronse promotion, naronse visa, nakoze ubukwe bwiza, naguze indi modoka, Imana inyongereye inzu ya kabiri, inzu ni ya gatatu. Jewe njya mbabarira abantu batanga ubuhamya nk'ubwo, ndabumva, ariko kandi simbacira witeka, simbacira urubanza, ni ukutamenya kwabo. Kuko ibyo batangira ubuhamya, iyo baza kumenya isano bafitanye na Kristo, bakamenye yuko ari uburenganzira bwabo kubihabwa. Kuko nimba abapagani babihabwa, iby'inyongera narabibabwiye muri volume ya kane. Ni kucya bizera batabiha basa nk'abakumiriwe kubibona, cyangwa se basa nk'abahejwe guhabwa inyongera z'iby'umubiri zibifatika. Twebwira abapasiteri tukanezezwa no kuza kubabwira ngo ngaho ubwo Imana yagukoreye ibyo, ngwino utange amverope y'ishimwe. Escroquerie. Ababandi nuko bakora. Wica targetinga ni utange intahe y'ishimwe ariko witwaje na kamverope k'ishimwe. Nuko abescro dukora, nuko bamera. Ariko sibwo buhamya. Ibyo ni ibintu wemerewe kuko uri umwana w'ubwami. Nimba uno munsi utabifite ubutaha bizaza. Buri muntu wese agira igihe kiwe cya destiny. Buri muntu wese agira igihe kiwe cyo guhabwa no kubura. Ibihe bitandukanye binyura ku bana b'abantu. Kuki abapagani babyemerewe badasenga? Iby'umubiri, iby'inyongera. Ariko umwanditsi akongera akavuga ngo nimubanze mushake ubwami bw'Imana no gukiranuka. Ubwo bwami rero ni ya magambo ya Kristo azari imbaraga zigucumita. Noneho ubuhamya bwawe mu gihe kizaza bugahinduka, ukireba mu ndorerwamo yo muri passé, Augustin wo muri passé, Francine wo muri passé, Chantal wo muri passé,
Joséphine muri passé, Françoise, cyangwa se Justine, Joséline, hein, Teresa, Gaspari, Bosco, hein, Rumva, Egide, bo muri passé, tumeze gute. Kera nari meze gutya, amahane, induru, inzangano, amashyari n'ibindi binyuzuye. Ariko ndabona kino gihe bene data, fite ishimwe ko nahuye n'imbaraga z'umwuka, zigenda zisenyagura imirimo ya kamere yambagamo. Ndabona ngenda mpindurwa uko bukeye uko bwije, uko bukeye uko bwije, kuko hari imbaraga ziri gukorera muri wowe. Tuzabibona ibyo ngibyo. Dusimbuke gato, turebe muri Luka, igice cya kabiri, umurongo wa mirongo ine. Umviriza uko havuga. Igice cya kabiri umurongo wa mirongo ine. Inkuru ya Simeoni. Oya, ni inkuru ya Yesu. Nuko uwo mwana arakura agwiza imbaraga. Yuzuzwa ubwenge kandi ubuntu bw'Imana bwari muri we. Uwo ni Kristo. Yesu ntabwo yari umuntu usanzwe nk'abandi. Yakuraga agwiza imbaraga ubushobozi bwamukoreragamo. Akongera agakura yuzuzwa ubwenge. Mwibukagarara imbere y'abafarisayo akababwira ibyanditswe bagacanganyikirwa bakavuga bati uyu muntu ubwenge yabukuye hehe. Kandi ubuntu bw'Imana bwari muri we. Ni nacyo Yesu Kristo yakoreye intumwa ze. Yazujuje imbaraga. Mwabisomye mu byakozwe n'intumwa, arongere kandi ubuntu bw'Imana bubazaho, kandi arabongera abaha n'ubwenge. N'ibimenyetso bitatu bikomeye, imbaraga, ubwenge n'ubuntu, buba buri kuri abo bantu, bahamagariwe kuvuga ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana. Ibyo utabifite wamuvuga butumwa we, wamupasitere we, wa muntu witwa umukozi w'Imana we, uburi igikoresho cy'abadayimoni. Ntabwo uburi igikoresho cya Kristo, ubuyobya abantu bajyana muri Gehinomu. Imbaraga, ubwenge n'ubuntu bw'Imana bigomba kukubaho. Ni nabyo twabonye ku ntumwa za Yesu Kristo. Luka 6:19. Twumva uko nawo havuga. Haragira hati: kandi n'abababazwaga n'abadayimoni arabakiza, abantu bose bashakaga kumukoraho kuko imbaraga yamuvagamo ikabakiza bose. Imbaraga, urumva, Yesu Kristo ntago yari uw'amagambo gusa. Nk'iki gihe twese dukoresha amagambo, ariko tutarabona imbaraga z'umwuka zidukoreramo. Ngo nibura abantu babyigane no gushaka kudukoraho, cyangwa se babyigane no gushaka ko tubegera ngo imbaraga zituvemo zibagereho. Yesu yari afite imbaraga zimukoreramo. Niko na Pawulo yari ameze, niko na ba Petero bari bameze, niko na ba Yohana bari bameze. Kuko ni abantu bari baratoranijwe n'ijuru, rirabeza, rirabatunganya, rirabakomeza. Baca bugufi baratsindwa, bemera kwiyambura umuntu wa kera, bambika umuntu mushya, baratunganywa, baba ibihamya bya Kristo. Hari imbaraga rero, izo mbaraga nizo tugomba gusaba ngo tuzihabwe natwe, kugira ngo zichallenging, zihindure ubuzima bwacu, tube abahamya Kristo dushize amanga. Luka 10:19, umviriza uko havuga. 10:19. Abwira abigishwa biwe ati: dore mbahaye ubutwari bwo kujya mukandagira inzoka na skorupiyo n'imbaraga z'umwanzi zose, kandi nta kintu kizagira icyo kibatwara. Rwose nta mukozi w'Imana, nta mukristo ugomba kuba afite ubwoba, atinya abadayimoni, atinya abapfumu, atinya abasazi, atinya abarozi, atinya ibirozi, atinya intambara, atinya abategetsi, atinya abasirikare, atinya amadeni, atinya ikintu cyose. Kuko hari izindi mbaraga, hari ubundi bushobozi buba bumurimo buruta inzoka, buruta skorupiyo, buruta ibibazo, buruta utubazo. Ariko kuko abantu bari mu bundi butumwa, uko kwizera kubakonekta kuri Kristo ntaguhari. Niyo mpamvu mu gihe cy'ibigeragezo n'ibibazo n'ingorane abantu bitwa ngo nabarokore bakuka umutima, ndetse ibibazo byabarenze bagira naho bajya kugisha inama izindi mbaraga bakajya mu bapfumu. None iki gihe narababwiye ngo abapfumu b'iki gihe nabo ni abapasiteri,
n'abavugabutumwa n'abaprofete n'abahanuzi bakoresha imbaraga z'umwijima mu izina rya Yesu Kristo ariko abo bantu bagashaka ibikiza umubiri ntibashaka ibikiza ubugingo bwabo ariko Yesu aravuze ati ngo mbahaye imbaraga uwizera mu butumwa bwiza buzana imbaraga muri we nta bwoba nta kintu na kimwe kiguhangara nta kintu na kimwe utinya kandi nubwo wapfa mu mubiri ubugingo bwawe burabona Kristo Luka kabiri umurongo wa 29 twumve naho uko havuga umvirizo uko havuga kuri Simeoni rero Simeoni aramuterura ashima Imana ati mwami noneho urasezerera umugaragu wawe amahoro nkuko wabivuze kuko amaso yanjye abonye agakiza kawe ako witeguye mu maso y'abantu bose kuba umucyo uvira amahanga no kuba ubwiza bw'ubwoko bwawe bw'Abisirayeli se na nyina batangazwa n'ayo magambo avuzwe kuri we Simeon abaha impundu abwira nyina Maria ati dore uyu ashyiriweho kugira ngo ubutumwa bwiza rero uyu ashyiriweho kugira ngo benshi mu Bisirayeli bagwe benshi babyuke abe n'ikimenyetso kigirwa impaka ngo ibyo abantu benshi batekereza mu mitima bizahishurwe kandi nawe inkota iza gucumita mu mutima ubutumwa bwiza bw'ubwa bufite principe bubabuje gukora ubutumwa bwiza bwa Kristo ikintu gikomeye bukora ni uguhishura ibyo abantu batekereza ubutumwa bwiza bukabifata bukabishyira ku karubanda abantu bagacishwa bugufi bakibona nk'abanyabyaha bakibona nk'aho ari ubusa gusa imbere y'Imana bakarira bakaboroga bakatura ibyaha byabo maze imbaraga z'umwuka wera zikaza kubakoreramo ngubwo ubutumwa bwiza bw'ubwami nimubona ubutumwa bwiza buvugwa abantu babukomera amashyi ntibahave batuye ntibahave bakubiswe mu mitima yabo ngo bagende bihanye mumenye ko bwatari ubutumwa izo ni comedy izo ni sketch izo ni ambiance ibyo ni ibiganiro ibyo ni ibiteramo ni ibitaramo baba barimo ya biriya biba tuba turimo ni ibitaramo vrai message imbaraga zihishura iby'abantu bari kumva aho bicaye ku ntebe baratsindwa bakaboroga bakavuga bati tubigenze dute umuntu akagenda kwatura imbere y'abantu nta wamusabye kwatura agasaba microphone akarira akavuga ubusambanyi bwe akavuga uko yatwoye abagabo babanda akavuga uko yatwoye abagore babanda akavuga uko yibye akavuga uko yagiye mu bupfumu mu barozi akavuga amanyanga ibintu byose yahisha imyaka yose ubutumwa bwiza bukabiserura bukabishyira habona bukabitandika hari imana ikamurondora ikamurangiza akaboroga kahava asengewe nabitwa abakozi b'Imana nyakuri bakamuhesha guhabwa izindi mbaraga zikomeza gucharenginga ubuzima bwe izo mbaraga nibwo rero abavutse ubwa kabiri iyo umuntu ramaze kuvuka ubwa kabiri akabicyaremwe gishya ibya kera byo bikaba bishize bikibagirana kuko abyatuye abirangije umwuka aramuteye kubyatura arabirutse ibirozi byari bimuri mu mutima we no mu bitekerezo atangiye ubuzima bushya umwuka yaratangiye kumuyobora intambwe ku yindi umwuka akaza kumuha ubwenge bwo kumenya ibyanditswe umwuka akamuha impano yo kurondora umwuka akamuha impano yo kwirondora ubwe akimenya faiblesse ziwe abatangiye urugendo rwo gukuzwa mu mwuka umwuka yaragatangira kumugaburira umwuka agatangira kumuhishurira umwuka yaragatangira kumubwira iby'ejo hazaza umwuka yaragatangira kumwereka future ye umwuka atangira kumuha amasezerano umwuka aragatangira kumwigisha uko agomba kumenya satani n'icyaha no kugihunga umwuka arakamuhishurira ibyanditswe niko rero kamera itangira kugenda yicwa buhoro buhoro amashami yayo atakara amahana mushiramo ubwiyemezi n'ubwirasi bimushiramo guca bugufi bimuzamo urukundo rwiyongera kubabarira ku ya ubugwaneza ingeso nziza nibwo abantu batangira kuvuga bati wa muntu yarahindutse ariko uno munsi uhindutse akaba mwiza akagendera mu nzira z'Imana akaba umuntu witonda bamwita ikigoryi bamwita ikirofa bamwita wabuze ubwenge niyo si ya none tugezemo kuko icyaha kimaze kudomina abantu kuruta imbuto z'umwuka w'Imana uko kuvuka ubwa kabiri rero nibyo bihesha umuntu ubugingo kamere ya muntu ntago ari ikintu gipfu uwo munsi ngo nuko wamaze kwihana ni procedure kuko n'abana dufite ama etape umwana muto narabibabwiye akagenda gakura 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 kugeza ubwa zaba umugabo wimenye niko no mu mwuka iyo tumaze kuvuka ubwa kabiri tugenda dukuzwa n'ijambo rya Kristo rikarushaho kugwirira muri twe ibyanditswe biravuga ngo niyidutera kuyikunda mu Befeso kandi niyidutera gukora ibyo twishimira no mu Bifilipi Paul arabivuga
rero buhoro buhoro uko tugenda dukuzwa n'umwuka niko n'imirimo ya kamere tugwiza ubwenge n'imirimo ya kamere igenda idushiramo n'imbuto za kamere bigenda bidushiramo ubwoba kwiramanta kwivumbura kwirema ibice inzangano amashyari n'ibindi n'ibindi bikagenda bitakaza imbaraga buhoro buhoro uko imyaka igenda ukwiza aho Imana igenda ikunyuza tuzagenda tubireba muri zino volume ariko ubutumwa bwiza buhishura ibiri mu mitima y'abantu nicyo Simeoni yahanuraga kuvuka kwa Yesu n'igikorwa cyari kizanye Yesu agiye gukora ni biri mu mitima y'abantu ngo bihishuke ibiri mu mitima y'abari mu y'abamambre b'insengero ibiri mu mitima y'abayobozi b'urusengero mwuka wera akabihishura uno munsi ntago wabibona kuko mwuka wera baramwirukanye ntibashaka no kumuhaga tuti n'umufite wese n'umwuka wera yakuzura agahanura mu rusengero akavuga ibiri mu mitima y'abantu bahita bamwambura mikrofone ari kuvuga amafaranga akavuga ubwitange no kwitanga agataka pastor akamuzamura icyubahiro wowe bamuha mikrofone murabizi uhanura ibihwanye nyirari ry'abantu bamuha mikrofone ari kuvuga ibiri mu mitima y'abantu ngo bihishuke uwo bamwambura mikrofone nuko umwuka wera bamwirukanye nidusoma muri Yohana gatatu Evangeli ya Yohana uyu mwanditsi Yohana nawe aravuga ku bya Yesu uko yari ameze igice cya gatatu ku murongo wa gatatu Yesu aramusubiza ati nukuri nukuri ndakubwira yuko umuntu utabyawe ubwa kabiri atabasha kubona ubwami bw'Imana iyi ni inkuru ya Nikodemu murayizi mwese kuvuka ubwa kabiri ni za mbaraga z'ubutumwa bwiza zigucumita ukicuza ukaboroga ugahinda umushyitsi ukatura ukihana imbaraga z'umwuka wera zikazakuzaho mu gice cya kabiri tugiye kureba ukuntu noneho imbaraga zabajeho kubw'isezerano ry'umwuka wera tuze no kureba etape z'abakristo ibihe banyuzwamo kugira ngo barusheho gutunganira Imana no gukura mu buryo bw'umwuka kuko hari cyakoretse mu buzima bwabo inyigisho ziri hano hanze ziravuga ngo hari cyakoretse ku musaraba nigeze kubabwira icyakoretse ku musaraba nimba kidakoretse muri wowe uri umwana w'inyuguti ahubwo uri umunyedini kuruta ab'abanyedini bibera mu nsengero kandi ibyo ndabibwira abigishwa ba BTB Back to the Bible mu nkurikirana mu nyumva nimba mugenda mwigishwa ngo hari cyakoretse ku musaraba cyakoretse kugira ngo hagire igikoreka muri wowe Yesu azakorere muri wowe imirimo ye nimba ntakirakoreka muri wowe ngo gihindure ubuzima bwawe ushingire intahe utangire ubuhamya bw'impinduka ziri kuba muri wowe uri umunyedini kuruta abandi banyedini ahubwo uzaba mubi kuruta abakubanjirije mu madini idini ribi niryo nirikumvisha ngo nabaye umwana w'Imana narakijijwe narizeye nyamara ntakirakorwa muri wowe tugiye kumva igice rero cya gatandatu mukanya muri kumwe tujuru na mwene data Laura Bahati kuri telefone guteranya 31 638 415 49 cya volume ya gatandatu tugikomeze muri Yohana mu rwandiko rwa Petero wa mbere twumve muri Petero wa mbere uko havuga igice cya 23 Petero wa mbere igice cya mbere tuhere ku murongo wa 23 tujye kuri 25 haragira hati kuko mwabyawe ubwa kabiri mutabyawe n'imbuto ibora ahubwo mwabyawe n'imbuto itabora murumva icyo ubutumwa bukora ubutumwa bwiza bw'ubwami nibwo bubyaza abantu mu buryo bw'umwuka kuko buje bufite imbaraga zikonvenka imitima y'abanyabyaha cyangwa se imitima y'ababa yakahibwe izo mbaraga zigatuma batsindwa bakatura ibyaha byabo biturutse ku mitima yabo noneho
bakavuka ubwa kabiri mutabyawe n'imbuti boraho ubwa mwabyawe n'imbuti itabora mubiheshejwe n'ijambo ry'Imana rizimari horaho izini message zaba Paulo na ba Petero na ba Yohana na ba Yakobo intumwa za kera zatangaga ijambo rizimari horaho noneho rikabyaza abantu kuba abavutse ubwa kabiri bagahita baherekezwa n'imbaraga z'umwuka wera zibazaho babiheshejwe na za ntumwa zahawe iyo mpano yo kugabura umwuka wera bakamuhesha abatamufite ba Paulo bari babifite izo mpano bari bazifite ba Petero ba Yohana tugarutse uno munsi biragoye cyane kubona intumwa zifite ijambo rizima abaprofete bafite ijambo rizima insengero zifite ijambo rizima nta zindi nyungu zibyihishe nyuma nta bundi buriganya nta yindi migambi abantu bakora badashaka ibihembo badashaka icyubahiro badashaka gushimwa n'abantu badashaka ko abantu babiruka inyuma ahubwo bavuga ijambo rizima rihoraho risunitswe n'umwuka wa Yesu Kristo biragoye uno munsi kubabona barana simpakana ko badahari barahari ariko nabaho bahari aho bari ntago bihishira kuko nta wafata itabaza ngo ryubikeho igisimbo arishyira habona ngo rimurikira bari mu mwijima ufite umucyo wese aho araragaragara aramenyekana mwebwe murabazi muzaho bari mwebwe mudukurikira bafite ijambo rizima iryo jambo batanga ryarabahinduye ubwabo nk'abakozi b'Imana bituma batanga ubuhamya bw'ibyahindutse muri bo bere bahamiriza imbaraga zakoreye muri bo zibakura muri passé zibinjiza muri nouveau kandi présent ku buryo nabo babwiriza nabizo mbaraga bazibona zibakoreramo zibahindura muzenguruke mukurikirana ubuhamya bwo hano hanze ni ubuhamya bwo kurondogora ibyanditswe bya Bibiliya abantu bakarondogora Bibiliya ama verse kuyandi niko tubigenza ariko kubona abantu batanga ubuhamya bw'ibyahindutse muri bo biragoye twumva ngo kumango ku magroup amwe ya WhatsApp ngo hari audio ngo z'abasengerwa bagakira wakiza iby'umubiri ariko ntabwo uri kutubwira iby'umwuka kandi iby'umubiri n'abapfumu barabikiza n'abazungu b'abadoktere b'abahanga barabikiza tubwira iby'umwuka tubwira imirimo ya Kristo tubwire indwara zo mu mwuka wari urwaye wa muntu wa kamera ukuntu agenda apfa ukuntu agenda ahambwa hakavuka umushya urukundo rukakugwiriramo twararubuze kwihangana kukakugwiriramo twarakubuze gwicisha bugufi bikakugwiriramo twebwe twarabibuze kubabarira twarabibuze tubwira izo mbaraga aho wazikuye ibwo nibwo buhamya bufasha abantu nizo mbaraga twabyawe ubwa kabiri tutabyawe n'imbuti iboraho ahubwo mwabyawe n'imbuti itabora mubiheshejwe n'ijambo ry'Imana rizima rihoraho ngo kuri 25 ngo ariko ijambo ry'Uwiteka ryo rihoraho iteka kandi iri ni ryo jambo ry'ubutumwa bwiza mwabwirijwe ryahesheje abo bene data Petero yandikiraga ko bavutse ubwa kabiri n'imbuti itabora ibyo babwirizwaga babwirijwe bizima biri mu kuri kandi bituruka mu isoko nziza y'abakozi b'Imana batoranijwe bazima batari indyarya badashaka inyungu zabo badashaka icyubahiro cyabo badasabiriza badashaka ibyabo ahubwo bashaka gukonekta abantu kuri Kristo bakabambura Satani bakaberekeza kuri Kristo ibyo bahati mbivuze bo bahatarirata bo bahati yeze ko ariwe mukiranutsi wenyine mpamfu ibyo uvuga ntacyo bitanga ntacyo bihindura kunyanga ntacyo bihindura ndakubwiza ukuri n'uru rugero tugomba kuvuga uku kuri mvuga muzazenguruka isi yose abazagupinga bazakugarukaho tu n'ukuzenguruka rompe muzasanga uku kuri mvuga ariko kuri nta uzaguhinyuza kuko ni ukuri kuzima twemere dutsindwe twemere duhinyuzwe twemere duce bugufi twemere twihane tureke ibiburi no kwiyemera no gupingana no tureke kubeshya abantu tubwire abantu kuri kandi tuba abanyakuri uko kuri kuba ubuzima bwacu ku munsi wa Pentecote ibyakozwe n'intumwa tugiye twumva uko havuga imufungure bibiliya zanyu tujye mu byakozwe n'intumwa igice cya kabiri
murongo wa mbere umunsi wa Pentecote usohoye bose bari hamwe mu mwanya umwe bahuje umutima nuko umuriro batungura uvuye mu ijuru umeze nk'umuyaga uhuha cyane uko iri nzu bari bicayemo haboneka indi mizigabanijemo zisa n'umuriro ururimi rujya ku muntu wese wo muri bo bose buzuzwa umwuka wera batangira kuvuga izindi ndimi nk'uko umwuka yabahaye kuzivuga ubutumwa bwiza nababwiye ko ari imbaraga etape ya mbere barabwumvise abari mu byaha etape ya kabiri barabwizera bizera n'uwo buvuga Kristo etape ya gatatu bahabwa isezerano yuko hari imbaraga zizabazaho nkuko muri Yohana nababwiye havuga ntacyo mubasha gukora mutamfite ngiye kwa data ariko simbasize nk'impfubyi nzagaruka nze mbane nama ni kwese yabwiye abigishwa etape ya gatatu rero bategereza iryo sezerano abahaye etape ya kane Kristo n'umwuka wera na data baza muri bo aho bari bateraniye kandi baza atari mu by'umwuka baje mu bifatika physically bumvise umuyaga babona indimi z'umuriro zigabanije buri muntu kuri we bavuga izindi ndimi nk'ikimenyetso cy'umwuka wera yabamanukiye izo mbaraga zibazaho okay ni cyo kimenyetso ufite pasteur prophète évangéliste apôtre tubwire ni cyo kimenyetso cyo kwimbaraga z'umwuka wera zakujeho tubwire uko yakujeho ibi turabisoma kandi niko byabaye ibyawe biri hehe kubwira ibyanjye bahati nari ku musozi w'amasengesho niho nabonye izo mbaraga simbisubiramo niho na challengeinzwe mbona ko ubuzima bwanjye buhinda ukundi singira ipfunwe ryo kubivuga kandi nzakomeza mbivuge wa mukristo we unkurikirana uri kunyumva imbaraga zakujeho ryari hahindutse iki ni ibihe bimenyetso watubwira wimbwira bibiliya ndayifite ndayisoma mbwira icyakubayeho wowe uko izo mbaraga zakujeho zikuzaho kera wari umeze gute ubu umeze ute changement iri hehe kugira ngo tubihamirize n'abandi bifuza izo mbaraga nabo bazihabweho aho ni ikibazo kiri ubutumwa bwiza rero si amagambo ubutumwa bwiza ni imbaraga zifite ibimenyetso biza ku bantu bigahindura ubuzima bwabo bigatangira kubaha kuvuka ubwa kabiri wa muntu wakera akagenda apfa hakavuka umuntu mushya waremewe ibyo gukiranuka utari muri ibyo aruta abanyedini kuba umunyedini Yesu uko yakomezaga kuvuga ubutumwa abantu bose yahamagaraga umwuka yabazagaho muze gusoma igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa igice cya 22:26 umupagani mubi umwicanyi kabuhariwe nimba twamwita intera hamwe nimba twamwita iki nimba twamwita muri babicanyi bitwa ba Al-Qaeda ba Boko Haram n'abandi bose bakora amanyanga bica abantu uyu muntu agiye Damasiko kwica abantu akubitanye na Kristo mu nzira Yesu aramuhamagaye abari bari kumwe nawe bumvise ijwi ryirivuga ntibabona umuhamagara Pawulo ahindutse impumyi yikubise hasi yoherejwe kwa Ananiya kujya kugira ngo atangire kwigishwa Pawulo abaye icyaremwe gishya Pawulo avutse ubwa kabiri Pawulo akuwe mu mwijima Pawulo agiye mu mucyo Pawulo atangiye kwigishwa kuba igikoresho cya Kristo nibwo avuze ati narenganya gitorero sinari nkwiye no kuba intumwa ngiyo temoignage arerekana ububi bwe bwa kera arerekana n'ibyiza bya Kristo mu buntu bwiwe mu buzima bushyashya turagarutse rero apôtre uvuga ubutumwa prophète uvuga ubutumwa pasteur uvuga ubutumwa tubwire rero ibya kera ukiri Sawuli wa kera tubwira amanyanga yawe n'amakosa yawe n'amafuti yawe n'intege nke zawe n'ububi bwawe none utwereke umucyo wa Kristo umaze kukugeraho sibyo apôtre sibiko simple nibi tu simple tutwambiye basi unoshaka kubifabrike utubeshye eh tubirondore ariko ubwo buhamya buri he ku bayobozi b'insengero buri he kuri abo bafite ama ministere tuzabeshya abantu oh Yesu aragukijije haleluya rabashandara basaka abashaka umwuka wera nimuze tubasengere muze urumwuka nawe ubwawe utaramugira apotre nawe ubwawe nturamugira witwikisha amagambo banza utubwire uwo mwuka uko wamuronse gute wari umeze gute kugira ngo umuronke yakoze iki yahinduye iki wahuye nawe gute nawe warahumye se warwaye igicuri se agukubita hasi wamubonye mwiyerekwa se wamubonye mu giti se wamubonye muzu nibura turutwe n'abagatolika bavuga n'amabonekerwa kweri
bakavuga ko babonye ishusho ya Bikira Mariya irira vraiment. Babonye Yesu umuzuba bamubonye muri Ukaristiya, turutwe nabo. Abo baturute gutanga ubuhamya nubwo tutabyemera, ariko nibura basiba banabifonda fonze barabivuga. Basa twebwe dufite ubuhe buhamya. I'm sorry, nuko mera bahati mvuga ukuri. Kwa Koronelio, ndi kubaha ibimenyetso by'ubutumwa n'imbaraga zabwo. Koronelio mu gusenga kwe, agira ubuntu bwinshi n'urukundo rwinshi, afite inyota n'inzara by'ubwami bw'Imana. My friend, mu gusenga kwe abona marayika. Ku manywa y'ihangu, marayika aramubwira ati tumiyopa kwa Petero, aza arakubwira uko uri bubigenze n'abo mu rugo rwawe. Petero nawe hariya hirya ari mu iyerekwa ry'icyenda nimba ari igihuzi igishuka cyuzuyeho inyamaswa zose. Communication spirituelle directe biri kuba. Kumbe n'abandi bagabo bari mu nzira bari kuza kumureba Petero. Umwuka wera hariya ari kwemeza Petero kugira ngo areke imyumvire y'ubunyedini arimo yo kunena abanyamahanga ngo n'abapagani, kandi Imana yamaze kubahumanura muri Kristo Yesu. Petero aramanutse agiye kwa Koronelio. Koronelio akimubona aramupfukamira n'icyubahiro cyinshi ati haguruka ndi umuntu nkawe ntukamfukamire. Uno munsi se baradupfukamira. Iyo badupfukamira abantu, iyo abantu badupfukamira bigenda gute? Turikuza tukizamura mu bukostime kama ubu bwangu siyu wina bumakravati na bumashakoshi, hanyuma tugaca ibintu kuri mikrofone tukentimida abantu suku batera ubwoba bya hatari tukikakaza, tukivugisha mu ndimi tukazenguruka kuri podium tubacamo tubentimida tubatera ubwoba. Why? Petero yansi icyubahiro ngo agitangira guterura gusa amagambo, ako kanya buzura umwuka wera. Ngiki kimenyetso babonye? Inzu yose yuzura umwuka, guhera ku mwana muto n'abagaragu ba Koronelio n'inshuti ze zose zari zatumiwe, bose buzura umwuka wera. Petero aratangara. Ngibyo ibimenyetso by'imbaraga z'ubutumwa bwiza. Ubutumwa si amagambo, bugendana n'imbaraga. Hari ibimenyetso. Namwe bene data mudukurikirana kuri BTB, nicyo tubifuriza, nicyo mbifuriza. Nimuve mu makomedi. Uko musenga, uko mufite iyi nyota n'inzara by'ubwami, ndashaka kubabwira ngo nimusenga musaba ibyo bimenyetso by'umwuka kw'abagenderera, nimusaba ibyo bimenyetso by'uko imbaraga z'Imana zibazaho, ndabarahije kuri igihe kizagera bizabazaho. Kuko hari ama etape mugomba kubanza gucamo kugira ngo mugere kuri urwo rwego. Ndazirangiza izo etape nzivuga. Izo etape rero shaka kuvuga ni izihe? Etape zituma umuntu, icya mbere, ubutumwa bwiza ni imbaraga zitanga guhinduka mu mibereho ya muntu. Icya kabiri ni ubwenge bumanuka mu bantu bashaka kugendana na Kristo. Si ugupfa kwigishwa n'abantu, wowe urigerera kuri Kristo, Kristo akajya guhishurira, nanjye akamishurira, n'undi akamuhishurira, twahura tugahura twese twuzuzanya, kuko twamaze kwinjira mu bwenge bwa Kristo. Nihishurirwa ni gihamya n'imbuto n'imirimo by'ubuzima bwa buri munsi. N'ugupfa k'umuntu wa kera hakavuka umuntu mushya, n'ugu muri wa wundi wa kera, kandi witwa ngo wabaye icyaremwe gishya. Nibyo nabwiraga bene data mbandikira ku magrupu nkababaza nti uvuga ko wakijijwe, Yesu yagupfiriye, wabaye icyaremwe gishya, ibya kera byarashize, warabatijwe, urumva, warakijijwe, none gute wabatijwe ugakizwa? Yesu akaba ari muri wowe, ukaba uri umuswa mu by'ubwenge bwo kumenya Imana. Hari ijambo rikunze gukoreshwa ngo ngiye ngo kuva amenya Imana nta mana uramenya Imana. Imana ni ugupfa kwita Imana se ni ikintu wajya kwiga mu ishuri? Uwamenya Imana hari imbaraga zimukoreramo, uwamenya Imana hari ubuzima abamo, uwamenya Imana hari imbuto agendamo, uwamenya Imana hari ubwenge bumukoreramo, uwamenya Imana ararondora, uwamenya Imana ntago aba umuswa, uwamenya Imana atsinda ibigeragezo, uwamenya Imana atsinda umusaraba arawikorera kandi agashikama kamera nk'umusirikare ku rugamba. Uwo ni we wamenya Imana, ubuzima bw'Imana bumubamo. Uwo ni we wamenya Imana. Ntukagende muvuga ngo mwamenye Imana, muba mumustopa no kuyimenya ahubwo. Uvuga ko areba aba ari impumyi. Ahubwo wemera ko atabona, niwe Imana ifungurira amaso yo kureba. Ubutumwa bwiza ni urugendo nk'urw'umusirikare, ni imibereho itandukanye n'iy'ab'isi, ni imyumvire, ni ugucishwa bugufi. Ubutumwa bwiza bw'ubwami bubanzirizwa ama etape yabwo rero. Ubutumwa bwiza bw'ubwami bubanzirizwa n'inyota n'inzara. Niki Imana ibanza kurema muri wowe? Ugutera inyota n'inzara. Ukazabaho muri ibyo bihe by'inyota n'inzara, wumva ushaka Imana, kandi benshi babirimo muri no minsi.
njyaganira nabo murampamagara tukavugana ndabishimira Imana iyo nyota nizari yabaremyemo. Etape ya kabiri hakurikiraho gutsindwa kwemera ububi bwawe n'ubuzima Imana igushyiramo nubwo kugenda ihishura ibikwihishemo wowe utazi ko ari bibi yo ikureba ikamenya ko ari bibi. Niyo mpamvu mbabwira ngo murashaka ibya Kristo si ukubitoragura n'ibizanwa n'amasengesho bizanwa n'ibihe muzanyuzwamo. Ibihe by'ibigeragezo, ubukene, indwara, abantu kukwanga, kugutuka, kukwamagana, kutakumva, kutagira ijambo, gusuzugurwa n'ibindi, ibyo byose bikagenda bigutera gutsindwa, gutsindwa, gutsindwa. Hari igihe wivumbura ukirwanirira, umwuka akakubwira ati ntubona, amahane aracyari yose, ntubona, kwinuba kuracyari kose, ntubona, gutinya biracyari byose. Kugira ngo ubwo buntu bwose bw'ubunengetengete bw'ingese bugende bupfa. Ni ibihe rero. Gutsindwa, hagakurikiraho kurekura. Kure kuri ibintu wakundaga, ukunda amazu, ukunda amafaranga, ukunda amamodoka, ukunda imyenda, ukunda iki, bote, makiyaje, ibyo byose ugacyuye ukabibura urugo rukakunanira, abana bakakunanira, umugabo akakunanira, umugore akakunanira, ibintu bikaguhinduka. Nyenyekea, ucishwe bugufi. Kamere mere ibanze igenda ipfa ihondagurwa buhoro buhoro n'amanyama n'amahane byose bigende bigushiramo. Kwivumbura no kwiyemera kwirema ibice abantu bose uragenda ubanga umuntu wese ukidiviza nawe famiye warayitaye abantu warabataye kubera umutima wa division nabo mwasenganaga warabataye n'abaturanyi warabataye nta muntu n'umwe mucyuzura urashaka kubaho wenyine. Sasa unako Adamu na Eva aho unagiye ukane bukagineza ari mupoli ko ari we wagiye akabaho wenyine. Hagakurikiraho guhishurirwa izo etapi zirenze habaho guhishurirwa. Imana igenda ikwereka ububi bwawe n'amafuti yawe. Yamara ijuru ryamara kukwemera, pana abantu kukwemera, ijuru kukwemera. Nibwo rero ritangira kuvuga riti uyaremewe sasa. Urugendo rw'umusaraba ararushoboye. Nibwo rero tubona uzamuka imisozi umanuka iyindi. Ufite imbaraga n'umuvuduko. Ugenda mu kirere nk'igisiga. Uririmba unezerewe nk'abamarayika. Uwambuka inyanja hejuru. Uca mu biti n'ibihanamanga udafite ubwo bamaze kumusirikare mu mwuka. Izo nzozi zikaza zikwereka ibihurimo mu mwuka. Iyo rero umaze kwemerwa bifata imyaka, si ibintu umutoragura, si ibintu by'umunsi umwe cyangwa amezi ane atanu atandatu. Ibi rero mbibabwira nuko ari ubuzima njyewe nzi nabayemo imyaka myinshi nagiye nyura muri ibyo bihe. N'undi mukozi w'Imana ufite irihishirwa akabikubwira uzamenye ngo uwo muntu yarabiciyemo. Ariko benshi baraza bagasuka ibyanditswe wamubaza urugendo rwe rw'ubukristo ntabwo afite. Muzasoma igitabo cy'umugenzi. Muri igitabo cy'umugenzi yahishurirwaga urugendo rw'umukristo. John Bunyan yavugaga ibiriho by'urugendo rw'umukristo. C'est ça le témoignage. Niyo mpamvu ibintu bya John Bunyan kiriya gitabo gifasha abantu benshi n'iby'umwuka. Avuga inzira z'umukristo mu rugendo rwajya mu ijuru Siyoni. Nushaka kurondorera abantu bigisha ngo barondore ubamenye. Uzumva basuka ibyanditswe. Ariko ntacyo bafite ku buzima bwabo bavuga. Kibyo Yesu ari gukora cyangwa se Yesu yakoze ngo berekane izo etape naho bageze mu by'umwuka. Ibyo nibyo bita abanyedini, nibyo bita nabyita gute impinja mu gakiza zitegeze zigirana urugendo na Kristo zishaka kwigisha iby'umwuka ari nyamubiri. Njia ya musaraba si mchezo, si umukino, si sale de sinema binjiramo, si supermarket, si mu isoko, ni suffering. Iyo rero umaze kwemerwa nibwo utangira guhabwa amasezerano yo kuzaba igikoresho kizahesha Kristo icyubahiro. Ubutumwa bwiza bw'ubwami nibwo butubyara tukamera nk'impinja zivutse vuba, ahasige bukadukuza tukagenda dutakaza imirimo ya kamere hakavuka iy'umwuka. Nguko uko kamere igenda ibambwa hagakura umuntu mushya waremewe ibyo gukiranuka. Ngiyo message mbahaye uno munsi. Volume 5 na volume 6. Abazagira ibibazo bazambaze. Kwari uguhishura ubutumwa bwiza bw'ubwami. Uno munsi si bwo buvugwa rero. Abantu baravuga bagataka abandi bakajya kuvuga amasengesho ya Estera, bakavuga amasengesho ya Mordekai, bakavuga ya Hana nyina wa Samweli na Samsoni, bakazenguruka bakajya gutaka Isirayeli. Ibyo bizabamarira iki?
bizabafasha iki ko bitica kamere bene data ko mwabaye muri izo nyigisho muri ayo ma eglise mubamo bibamariye iki bibafasha iki mwaretse ibifite umumaro akaba ari byo biza bidafite umumaro mukabireka mukareka gutakaza igihe cyanyu ubusa ko muzaregreta abantu bangana iki mwampamagaye tuvugana kuri telefone bati ndicujije igihe natakaje wowe Yesu arashaka kuba connecte nawe agendane nawe akorane nawe wowe urashaka kugendana n'urusengero na pastori wawe n'idini ryawe fanatisme why ibi nubwo mutabyumva ubu igihe kizaza muzabyumva kuko ibihe bizabigisha njya mbibabwira ukuri nuku ntaho muzaguhungira nuko ubuzima bugomba kumera murekane n'inyigisho zidafite umumaro z'amasekuruza imigani y'amasekuruza amadiskuru ya Isirayeli mibatizo ya Isirayeli apokalipsi ya Jean Yohana itakusaidia nini biragufasha iki imibatizo ya Yorodani iragufasha iki kwitica kamere ko bitagukonekta kuri Kristo kujya kureba imva za Yesu nibyo abantu baza gutangamwe ubuhamya ngo babonye imva ya Yesu ngo nanyuze ngo baratujyanye abaguide ngo batugeza kumva ya Yesu ngo tubona aho Bikira Mariya yabaga Nazareti tugera ku kidendezi cya Silowamu turagaruka tugera handi Yesu yaganire n'umugore kuri babita kusaidiane diskuru za mahistoire abantu hagutanga ubuhamya ba pastere bene data ba pastere bagenzi banye mujye muvuga icyo Yesu ari gukorera muri mwebwe nuko ari kugenda yica kamere mere zanyu uko agenda yica umuntu wa kera uko agenda bamaramo umuntu ushaje akabaremamo umuntu mushyashya ibyo nibyo byafasha abo mwigisha ibyo nibyo byafasha intama zibahagaze imbere mwe kubuzuzamwe ama histoire ya passé amateka ya Isirayeli amateka ya ba Mose ba Dawidi ba Yakobo si yuwi ingendo za baba zintambara za ba Ahabu bitasaidiani mubajyanye mu maturo mubagaruye mu bya 10 ntibyica kamere guhishurirwa Kristo nibyo byica kamere umuntu akatunganywa agahabwa ishusho ya Kristo akabaho nta mutima umucira urubanza akaba hatakiri mu bukana bumukurura muri mu wa mwijima w'ibikorwa bya kamere aba Kristo kubaho bafite ubwoba babaho bakutse umutima hani buraya hari umwuka wadutse hani buraya reka nkurangirizeho kandi uri mu ba Kristo baraba mu bihugu bibagaburira bibatunze bibaha kira kitu bibaha kazi bibaha amafaranga y'abana na yabo ibintu byose barabifite ariko ndababwiye ntibanyurwa ngabo ngo bimukiye mu bubiri ngo niho bagiye gufata ngo amafaranga menshi y'abana abandi ngo bagiye mu Bwongereza abandi bakabeshya ngo yango kubera education ngo yahaniri hasi eske abahorandi ntago bigisha kweri umushaka kumbwira ko abana ba mu bubiri nabo mu Bwongereza baruta iki urubyiruko rwo muri Hollande nirari ribajyanye ry'udufaranga udufaranga tutarengeje n'amayirijana duhora tuzerereza abantu ngabo bimutse bagiye bagarutse nahariya muzagera mutahamate na mutazunguruka dunia nimuzunguruka ari kutumwa bwiza bo bajyanye no kutanyurwa kandi abongo na bakristo bamaze imyaka 5 6 7 8 9 10 12 ngo nabakozi b'Imana why ndabibabwiye urazi no nibura ukavuga uti ngiye kwimuka kubera ndumva umwuka mpamagarira kujya gukora umurimo hari ariko kandi naho waruri warabanje kuwukora abantu bakamenya Kristo mwumva iyo monde abantu barimo bene data bo muri Afrika reka mbabwize ukuri mufite icyo murusha abantu bari Burayi muracyakunda Imana muracyatinya Imana muracyashaka mu maso h'Imana ndahamya ko ari mwebwe muzazana ubutumwa bwiza muri Europe mwebwe mukiri muri Afrika abantu muri kudukurikirana kuri BTB mushobora kuzaza muzaniye abazungu ubutumwa bwiza ariko abari hano Burayi simpamya yuko bazigira bagira icyo bamarira aba bazungu kuko abantu barapfuye mu mitwe ntibashaka no gukira ndetse n'ubutumwa tuvuga nta mwanya babufitiye bwo kubwumva kuzerera zerera tubana zurura zurura ngo biko batafuta maisha maisha yako mu Kristo ubuzima buri muri Kristo jya muri Kristo mazurebe uranyurwa ahantu tutafuguza ibyo turya n'ibyo tunywa n'ibyo twambara tufite kira kitu nyine kandi tugomba kubibona tugakora udakora ntakarye witwa jasa niwe yavuze ngo
ngo ari cyanditswe ngo abazungu bahagaze baravuga ngo udakora ntakarya ngo niyo mpamvu abazungu bakorana umwete cyane kandi nibyo vraiment jyewe mbana nabo bakorana umwete iyo ndeba ukuntu bakora bintera kuraje nanjye gukorana umwete nitaye ku mubiri wanjye uko umeze bari strong niko umubiri bawumenyereje ariko ngo abirabura ngo bahagaze ku cyanditswe kivuga ngo mwenye haki ataishi kwa imani never uwavuze mwenye haki ataishi kwa imani ni nawe yavuze ngo udakora ntakarye birajyanye byose rero ntago turi muri competition zibifatika tujye muri competition zo kwiyambura umuntu wa kera twambara umuntu mushya muri Kristo Yesu waremewe ibyo gukiranuka mbasabe badada yangu ba mama yangu ba grand frère na ba petit frère bandugu zangu batumishi ya Mungu mahali popote mupo aho muri hose nimube connecte na Kristo muve mu bitagira umumaro by'inyigisho zipfuye z'abadayimoni mumenye ubutumwa bwiza imbaraga zibukoreramo nicyo zihindura maze bibaheshe umutima wo kunyurwa no guhindurirwa ubuzima aho muri muheshima n'icyubahiro muba amatabaza muri kira bari mu mwijima mureke gura musakinga amafuti ngo murashaka udukosa kuri bahati no kubandi bavuga ubutumwa kubera udushya ari niki n'ama negative menshi nzabivuga je sina blague si muri akasi sifikikaye nabwiye mwene data umwe ndamuhishurira ejo bundi ndamubwira nti wishishikazwa ntimugashishikazwe n'iby'abandi banza ushishikazwe n'ubuzima bwawe uko buhagaze hagati imbere yawe n'umwami kuko icyo umwami ashaka nuko ubu buturo bw'akakwinjiramo ukamwinjiramo mukabana karamata ariko nutekereza kubandi cyane uzaba uri mu cyo bita distraction uburangare uzaba wirangara kandi uri gutakaza igihe cyawe bikubera impfabusa ariko numara kuwe gushishikazwa no kuba connecte kuri Kristo ndakurahije ukuri umwuka w'Imana za guhesha ubwiza bw'Imana n'icyubaro cy'Imana bizakuza uzakiza benshi mwene data bahati Laurent kuri BTB back to the Bible and